Mbe murebe mureka murebe nangiza ngo ntabwo uhari. Sha, waje se nkagutereta mwana? Ushaka kuntereta ku giti cy'imijyana? Iyi myenda ko irunze aha ngaha. Ahubwo kuma aho nyine tuvugana. Komera cyane. Nahise mba nguheruka. Dore nari ndi kumesa nyine, urabibona hasigara turiya twenda dukeya. Ngiye kunyarukira hariya hepfo, hari abantu ngiye kureba nyine bo mu mudugudu. Rero ukabyara, ihangane utumesere ninza turavugana amafaranga, sibyo? Leta nta kibazo, ndatuzi. Sawa, Kandi mikeya se, ni dukeya, ntari urasanga natumisha. Yego, ubwo reka nyaruke noneho, ndaje mu kanya, ntabwo ndatinda nanjye. Yego, nta kibazo. N'izi nkweto ndazaza se? Oya, izo ngizo zirogeje, nta kibazo, ahubwo ni ukuzanika. Nta kibazo noneho. Amaboko ndakoresha ni iri mu kadobo. Sawa. Nta kibazo. Yego. Urasanga nabikemuye. Si utu twenda yenda mujyanama ariho nkwiye kurarira uyu munsi. Dore byari byanayogoranye. Niko bibagize wanza n'isafuriya, ariko ukagira vuba vuba. Naje. Nayo imaze gusaza ruguru kandi. Kandi si isafuriya nashyizemo ikiremo ejo bundi, urabona ntabwo cyari cyava. Gusa itasosote. Nzanira amabuye atatu Kugira ute? Yo gushyigikira hano. Mu ziko. Wagize ibyo nkubwiye wowe, ukagira vuba vuba. Atatu. Gira vuba vuba. Ajya saa aya ngaya. Uhanzaniye, ariko reba kinzaniye amasarabwayi. Nzane zibiri. Isarabwayi ryaguturikana, ukabona ukuntu uri kumena ijisho. Rigenda iturika naryo. None se ubwo? Shaka amabuye wajya niyo adaturika. Nabyo ndabimenye. Ntabwo tuzajya duteka ku matafari. Ubuye ugomba gusirimuka. Ntose ntabwo irahirima nuyishyiraho. Aha, zana irindi rimwe ibuye, ako byanafashe da. Byemeye. Noneho nzanira, genda uzane udushangara ibyatsi, unzanire noneho n'intuza. Ntose uracanira hehe? N'udukenyeri, ahubwo se zana wenda kwereka ukuntu byaba. Ibyatsi. Iyi ni gaze, ni original. Nakwiye kuri bya bisheke nahoze ndongera mu gitondo. Bucya. Biriya bintu bisana n'ibyakatsi n'ibiki. Bangutse ariko. Ibyo kurasira n'ibirabo katwiye. Bucya. Ndaziki biracana. Nzanire intuza, udukenyeri, wazane ikibiriti wowe, nkabereka ukuntu bazaza bacana ku iterambere. Ariko se ko numva ngo bijya biturika, ntabwo biraturika? Hako biraturika gute ko njye mba narabiteguye? Zana udukenyeri hano, uri kumva? Biraduturikana ni ukuri. Umuntu wakingurishije yambwiye ko giturika ari uko ushizeho imyasi. None se ibi ntabwo ari imyasi? Nzanira amazi. Njye ntabwo ndaba mpari rwose, ndigendera. Mwebwe mba mbabwira ngo iterambere ryaraje, tugomba kumenya ubwenge. None se njye nazi ko badashiramo inkwi? None se byakwaka gute nta nkwi ushyizemo? Babanzaho inkwi se? Badamanzamo inkwi. Rwose mari iki kintu wazanye udomo uramaye, ariko ibyo ndabona ntazi. Ariko ko amazi, ngewe njye amazi yambwiye ko byibuze iminota myinshi ntabwo irenga 2. None numara gushyiramo ibyo byatsi urabigenza? Dore ni hano bashyiramo inkwi. Ubu si ubu bafite ubwoba, wari ubizi? Abazungu wazanye ko nabona bibonye, mbona bidebye ahantu ra none se rwose yakubwiye ko ariko babicanaho? Ese usibye ko Yewe, ngo hajya ngo ni gake. Gaziye. Gaziye. Gaze gaziye se kari inzoga, ko mwajye mureka muta ubwenge. Ni gaze. Karaswa amata, uri kumva sha? Ndakuvunira udukwi duto duto. Mwiriwe. Uri kuzima? Ahako se buretse ni umuyaga Mwiriwe. mwinshi uri Muraho. kubitera. Muraho. Muraho mujyana. Oya, ariko se habe, ariko se Mugabo, uretse Oya, gato, oya. uretse ariko. Ibi ni ibiki? Si ujya ko ariko muga mwagiye mureka ibintu by'ubuturage. Ngaho. Nose kuduhirikiye ngo gaze. Ninde wababwiye ko bateka? Mbuze n'icyo mvuga. Neso. Ushaka guturika ese? Nimba ushaka kwiyahura, wagiriye impuhwe n'umugore wawe n'uwo mwana ukwicaye. Nese usibye ubwenge bukeya, jya umuntu wambwiye ko ngomba gushiramo inkwi ahangaha, uri kumva neza? Ariko noneho ese ubundi ninde wayikugurisha? Ni umucuruzi. Wowe wabona amafaranga yo kujya kugura iyi gaze n'ukuntu ihenda? Birahenda. Bidahenda. Ese ubundi uretse n'ibyo, amashyiga yayo ari? Amashyiga se ntabwo ubonye ko nari nshizeho amabuye None hano se nawe? Ibi bibuye washyize hano nirwo rutambi? Ko hano hagomba kuba hari urutambi, hano hariho amashyiga, ukabona uko utereka iyo isafuriya. Ninde wakubeshye ko bashyiraho amabuye? Ese ubundi urutambiri ni itadowa ngiye gucana njyewe? Nyine mbwira, ubundi uwo mucuruzi wakugurishije iyo gaze nta mashyiga? Gira n'amashyiga se nabyo. Ariko ubundi uretse Ariko iribanye. Reka njye gushaka izindi nkwi. Oya. Njye gusenya inkwi nyinshi. Iranyishe. Genda ujye kunshakira inkwi. Yego, ndakumva. Mperutse kubura gaze mu rugo kandi hasigaye amashyiga n'urutambi. Ubundi Rudoma, mbwira ahantu wakwiye iyi gaze. He? Nyine mbwira iduka waguriyemo gaze idafite amashyiga, idafite n'urutambi. Ariko abantu muri iyi biririza mbese. Uwo mucuruzi se abaho utanga piyesi imwe agasiga izindi? Iyi gaze nge nayiguze mu ntuza muri hariya muri boucherie. Boucherie koko? Yewe, sinkurenganye, uretse ko wenda gaze zirasa. Reka nere kubitindaho. Ariko se Ibyo nzabigarukaho. Icyari Nawe. kinzanye hano reka abe aricyo ndeba. Ariko niba wakaga kubidusobanurira, nose ubu nakomeza gucana ntabwo biraduturikana koko? Kandi nabibasobanuriye. Ntabwo mugomba kongera gushyiraho biriya bintu muri gushyiraho, yaturika. Hari ishyiga ryabigenewe ushyiraho, utereka hano hejuru, kakazaho neza gutya, ubundi ukabona ugaterekaho isafuriya. Ariko nanone urabanza ugafungaho urutambi rw'aho uri bucanire. Njye rwose Ugashyiraho- ibigori ibyo by'ibitambi nta nibyo nakimenyera, gusa urahagobotse. Mwigize ba mujyanama, mwigize n'abatekinisiye. Tugende ujya kugereka ngaho umusarani niwo ungaruye hano, ibyo tubyihorere. Umusarani se ushaka kwituma? Oya, urabizi ubushize ko twa amabwiriza nakubwiye duhabwa na leta. Ibintu uri kubona urama ngahe wowe? Reba ukuntu imeze, wanayicana ndakata. Reka reka, mvangiye imihembezo yarashize, dore ba to. Ariko mu cyombero, reba iyi ni boro. Umuhembezo wawe. Kaswere, reba hano, iyi ni boro igezweho. Reba iyi mihembezo wowe, reba ufata ubu. Usibye aka gasave karimo, ndeba uru rugorigori koko mvangiye. Ngo mbwira yo urampa rero tugirangiza zwiruka. Reka nkwereke rero mvangiye, dore n'ubundi uri ariko si ubundi mvangiye, ubundi kutagira umurima ndamenya ndagura nawe gusa. Ntavuze ko Ugira umurima? Twaragabanye, barantekesheje. Dore kugera ruguru ya hose ni mu wanyu. Reka Dore da. kugera kazamuka ku ipoto kagenda gatyama gutya na muhari haruguru. None se iyi mpembe zose ikigurisha? Eh, yose. Ndagura umutwaro. Oya, numpemba nuyampa neza, ahubwo n'imyumbati uzaza uyikure Imihembezo rwose ntabwo n'ubwatsi izangaruka, wahinze. mvange. Reka Imihembezo reka ntabwo reka reka. izangaruka. Nk'akashi mani, nkikubita imana. Ntabwo ari iya papa wawe. Reka reka, ngewe barantekesheje. Dore aho hose ni mu wanjye kugeza ruguru. Aha. N'imihembe zimwe n'ibikenyeri nabyo uzabijyana kabisa. Reka nkwereke rero, reka nkwereke ukuntu tugiye kucyanzura. Ngiye kuguha amafaranga yo kubita inote ya 200. Ibiceri se? Ibiceri. Ah. Byose. Ntabwo byavamo 8000. 8000 byavamo mwa harimo n'ibi bintu. N'ibikenyeri byose urabitwara. Usibye ko ibi ngibi ari ukubicana. Cyakoze ngiye kuguha amafaranga 2500. Ariko nawe uvuze Iyo byo 2500 byose nta biriya birimo. Wavuze make. Ntabwo ndatwara iyi ngiyi yo mwaka gaterasi n'iriya yose. Reka nkwereke rero. None nyine umusarani? Umusarani ngewe ubu tuvugana narawuhiritse. Eh? Narawuhiritse kuko nabonaga kwirirwa umuntu agenda bitumamo Ntibagire nkazongera- uko bimeze. Umva se musobanurire, nkasubira inyuma nkongera nkajya kushaka uvidura, nkongera nkaterura nkajyana mu isambu. Buri wese afite insina yagenda akitumaho agenda amishaho, noneho n'ibisheke buri wese nagiye mbagabanya. Rozana afite insina yitumaho, Ribagiza afite insina amishaho, Bucyana afite insina amishaho, na Bucyana afite Mbabarira, Njye urekeraho. misha ku nsina 3. Rekeraho, nabyumvise wowe kabyara we. Ariko se urumva uwo mwanda mushyira ku gasozi, indwara mugiye gukwirakwiza inaha zose, uko abantu b'inaburaje barware bashire macinya korera? Umva, ngewe ibyo biranandenze, ndajya ku karere ahubwo. Noneho nta nubwo byashoboka, naho ku karere. Zikwikubita Ubwo se n'umwaga. mujyana, uramujyanayo koko? Oya, zikwirata n'umwaga watukuye nk'akabuno Ndahubukira ku k'igitero. karere. Va aho ngaho. Nabikubwira. Nubwo bunwa watukuje wagira ngo ni akabuno k'igitero. Umva, nimba utarayemera, mvira mu murimo ugenda. Oya. Ukaba. Oya, uretse reka nce bugufi n'ubundi, reka ngiye kuyaguha amafaranga nsaba. Gira vaho ubwo uri kumpinga. Ahubwo kubitwara niwe uri bubitware. Nabyo ndabikuzanira, nta kibazo. Reka mbe nkuhaye ya 5 uri kunyaka, ubundi Ariko umbwire se gira amafaranga yo vuba wowe. kubitwara. Gira vuba. Akira Kandi amafaranga. ugurishe n'abandi. Reka nyaguhe, ariko nkubwire. Shazana amafaranga wowe. Mvange. Umva we, ntugire ikibazo. Ah, dore n'ubu bwatsi, do kuva hano ugatambika hano gutyo kugeza ruguru ku ipera, si wabonye hose ni mu wanjye, uzaze gusa ubwahe. Oya, nta kibazo rwose. Ahubwo ndaza kuguha angahe kugira ngo bintware bino bihembezo bindi? Uri kubona ngewe iyi mihembe zawe natundirikiye 200. Uko twavuganye. Wese usa nk'urudero kugira ngo nze nkutundire imihembe. Kandi se noneho n'icyumba twabibaha? Uyu se we aturutse he? Nyiranama. Tubwira ni. Aturutse ahagana hewe? Icyumba twabibaha. Karege, mba mvuga amategeko y'ahangaha ya buri munsi, buri munsi, dore ko amategeko arushibuye kuremera nk'ubu. Ahubwo se ko numva nkuvuga ubu, aya manywa ndajya he? Genda ujya kwituma ku nsina naguhaye. Kuri aya manywa kujya mu baturanyi? Ngo ujye mu baturanyi? None se uranabi ndabigenza nte koko kuri aya manywa? Ujye kundinagirizanya ifumbire. Uzi ko wigasha ukituma mu baturanyi nkabimenya, wahita ugenda ugahita uyayorayo, ugahita uza ukayashira ku nsina yawe wowe. Gusa wowe reba uyu muyaga. Genda, kubwiye ni genda ukingeho igitenge witume ku nsina yawe, n'ubundi ntawamenya ko uri kwituma cyangwa uri kwihagarika, byose kimwe. Genda ujye kwituma ku nsina yawe. Maze ntabwo biroroha. Mvuze ngo iki? Mbe mbyihoreye ubwo ngubwo nyine. Jyanama ngo igazi yanjye. Hari ibyo bizarangira gute? Nyiranama, hera umugabo ibi bihembezo ngo mbitundire 200 kuva hano ukagera guriya ku ipera. Amafaranga wowe wayemeye? 200 se mu bigendo bite? Ngo mbitunde mbigezeho. Ariko se nyiranama, Ndakumva. ibifumbiro byose nkutundira, wari wampemba ibiceri 200? Bigomba gute se 200 ko nshira mu gaciro? 200 yatuma umuntu w'umugabo nkawe? Mwese wagiye ubwira uno mugabo mu Rero mvange, ndabona ibi bintu byawe bikomeje kugora. Gute? Subiza amafaranga yanjye 5000. 5 se ngewe wampa amafaranga yawe? Mwese stop, ahasigaye ndumva muri kumva bimeze bite mu bihembeza, mu biki, mu murima wanjye ni ibyanyu, bimeze bite? Ariko umusazi yashakiye mu nuza mu rugo rwanyu, ntamwe murasa. Ariko wita abana basazi gute? Njye wambwiye ngo ufite ibihembezo, ngiyi terasi niye, niriya niye, niriya Mwese niye. ngende icyumbati, ngende icyumbati ngewe. Gabanya ibintu byo Ndi kujajanga. nyirantambara se? Gabanya ibintu byo Ahubwo wowe uri kujajanga. umutekamutwe. 5000. Nyirantambara, Reka dore nkubwire. umugabo n'umutekamutwe. Twapfa ubusa. Uri umutekamutwe. Reka Waranzanye nkubwire. inkuru duhe ruguru yango nze nkutundire imihembezo. Buriya rero reka nkubwire, hari ibintu bibiri utazi, kandi umukanishi yagiye munsi y'imodoka, uri kumva, apfa kuba yambaye itaburiya arishyura. Umbwira nta 5 ngo yaka. Nyirantambara, iki kigabo wakimfashije utarakubitirwa mu kiliziya agira ngo Bikira Mariya agire ibyo. Byose byo kandi. Uri kubyumva? Urabyumva? Ntubwira n'umukanishi yagiye munsi y'imodoka yambaye isaburiya, uri kumva, arishyurwa. Urabyumva Nyirantambara? Iki kintu wakimfashije utarakubitirwa mu kiliziya agira ngo Bikira Mariya agire ibyo. Urabyumva? Ariko se Nyirantambara, wagegera we, uri kugira ngo Genda, genda. warasaze, warasaze wa mugwayi we. Reka iyo mikino mujye mu Rwanda. Warasaze. Uriya amafaranga none urengejeho n'inkoni mwa. Uriya nyirantama. Ruriya rugabo rwarasaze. Nyiranamba, ngiye kujya mbarabera umurinzi w'ibikoresho byanyu n'ibyanyu byose. Hagarara hano. Yego, ndakumva. Ariko hari ikintu numva, hari ikintu numva Frema. Ikiye utumva? Numva ngo nyirantambara ndakazubanza ngo by'umuntu. Reka reka, ntawe bakuzi. Ukarukarikiza. Banza atari byo. Impembe zawe bari bayijyanye. Nk'umukaritasi mucombero anyiyongoze nta no Umva, bari bayijyanye rwose, nanjye kuyikorera. Gabanya amagambo. Yego, ndakumva. Ugiye guhera hano. Eh. Ahangaha. Yego nyina. Ubitunde mpaka hejuru ku mwisho ku ipepu, byose bishiremo. Banza umpa avance. Amafaranga ariko nicyo wabuze. Banza umpa avance mpite. Njye nyirantambara baranzi, ndanakugurira icupa, uri kumva? Urangurira icupa. Umutwaro wa mbere urawageza mu rugo nkwishyura, nta kibazo, amafaranga mbanye. Nzajya ntunda ntura umpereza ntura Niko umpereza. bimeze, niko bimeze, kuko bitabaye ibyo rwose babimarana. Nta kibazo, naho iriya mbwa yari, umva, nari mbijyanye rwose, wari uhombye. Ahubwo tugenda ujye kunyereka Umva. patani hakiri kare. Bari bari kuwucunga uko babonye kabisa. Hajya jya bafata gutya. Urumva urayifata gutya Gutya. Akaboko kamwe kaze hano, akandi kamwe kuri aho. Gutya. Kuko nyine wiryamisha. Ko kiri guhirima se, ndabigenza gutya gutya. Rudomo rwankoye, ibyo nzamenya ari bikira. Ako kaguru kazamure. Gutya? Eh. Gutya. Eh. Warangiza rero ako kaboko gakubita imijyo aho ngaho. Bakubita iki? Gakubita iyo mijyo yo kuri urwo ruhande. Imijyo se ni ibiki gutya? Iyi niyo mijyo, iyi niyo bita imijyo. Imijyo y'inanga. Noneho aka nako karaza kugafata akantu, nabyo ngiye kukwereka rero. Utari kuvuga ehe nose bagirisha gutya, ni gutya. Nta nubwo biri kuvuga kimwe. Ntabwo biri kuvuga kimwe nyine. Niyo nkwereka uko ngiye kubigenza. Abonye rero bageza nacuranze. Hano ugiye gufata uyu mujyo wa kabiri hano. Umujyo wa kabiri. Ufate n'uyu wa kabiri mu kazu ka kabiri. Uko ubireba? Yewe, intoki gutya. Ufate uyu wa gatanu. Izi ntoki zirajyaho? Zirajyaho. Manza ubikore kwanza turebe. Wabyize amezi angahe? Kore turebe. Ba, nabonye sinabonye, sinubona se bari kugira gutya. Nta kibazo. Ntabwo ndi kureba. Si kureba? Yego. Aka gatoki niko karabanza kagafatira uwa kabiri hano. Gutya, yewe. Aka nako karafatira uwa kane, kandi baze gafata uwa gatanu. Mwana wanjye, kuba kubotse. Intoki zirandiye ni ukuri. Ubwo rero nurangiza urakanda cyane cyane wumve kuri kubabara koko. Nurangiza kubita hano byose upfe kumanata. Gutya. Rero kuwa gatanu, rero kuri uwa gatanu. Urahera kuri uwa gatanu uyu nyine ugiye kumanura hano hose. Si ubwo nta nubwo nigeze mbara, ndi kumva rimwe, kabiri, gatatu, kane, ni dutandatu. Ehe. Ugeze hejuru kuwa gatanu ukubitira ku munwa. Gutya, ehe. Nawe urafata. Ntutsindagire. Rero nk'ubu ni intoki rero gutya ntusigazemo akanya. Utazijyanisha akaboko ahangaha, ugafatire aho ngaho, sibyo? Kandi ugafatire wizi ko ameze intoki zoroshye. Ariko ubundi umwarimu wabikwigishije yize hehe? Hize he? Kane, gatanu, aka nawe karakora. Ubwo urakoresha izo. Ureho ubwo nize ngizi. Ubwo kubita ahandi rero twumva. Urangiza hano urakanda cyane rero, kanda kuburyo wumva ko urababara, aho kubita aho ngaho. Kubisaba kuryara. Ndi kumva umutwe wagufunze nk'uw'abapara. Rudomoro. Nawe wumve n'ukuntu ngiye kwifata, wumve n'uko uri kubifata. Mfunze nka siko. Urafata ufate uwa kabiri, sibyo? Agatoki ariko uragashinga, ufate n'uwa kane, zose urazishinga, ufate n'uwa gatanu. Ariko birasaba kumanza nabibara nyine, ntisibye ko intoki zibara, ariko nta n'ikintu kiba kirimo se Rudomo aba yaduhaye. Ese si ushaka kwiga gitari? Akaba wagize uhere kuwa gatanu. Ntabwo turi kuvuga kimwe, ariko uri mwarimu rega, cyangwa muri zo wakigije gashuha ariwe. Ubundi nzatekereza ibyo murajya, ntekereze Rudomo rukaramesegwa namwe muri zo ubwo Nawe bizaba. wizere ko nta kibazo. Ubundi yewe rwose. Ubundi muhumbero yanjye mfite n'agashuyi niyo kwigira imodoka nayo ibi byo gufata gutya se bana we. Byose ni ingenzi. Ndahababariye ariko utagira ngo. Curangira ubundi mu byari. Ni kugucurangira akaririmbo. Indirimbo. Ni kugucurangira akaririmbo gateza. Si ujya wumva se kuri Muri za burakeye rero domo urazanye amabuye. Bagiye. Y'iradiyo. Nawe uraririmba. Wakumvishe? Ndi kuza ndi kubyumva nose nawe uba muri iriya radiyo. Tereza mwana nkunda bise we. Tereza mwana nkunda utuye ikibaya. Nzi ko ari Kigali n'ikibaye. Tereza mwana nkunda senyewe, Tereza mwana nkunda utuye ikibaya cyiza. Hari mu dusimba twinshi. Bageza noneho mva ko ni genshi. Hari mu tunyoni twiza turirimba mu gitondo. Hari mu dusimba twinshi, hari mu tunyoni twiza turirimba mu gitondo. Oh, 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 oh. Ariko birirata, niko mwabigoryi mwe ntabwo muba mwumva ko nahageze. Avuga ivumuruye byaje biradondanga nyuze mu gikoni nsanga amasafuriya ari kumpamagara. Mwabigoryi mwe muri mu biki ku byo mutatetse? Ni karibu umugabo mwiza, icara muno wicare nkubwire, ufite amakuru ashyushye. Ashyushye se ni ibiryo bihiye? Gusa uzaza uhora n'inda buri munsi buri munsi, ntabwo uzi ko Uba n'igitoki wabihashe se? cyaraye gishize.